kuyamamaza wimpa iwa na wenda kwa ya kuhuwa akawa perezida kwa sababu kwanza kwaza kiyugu chagiza amateka amateka abantu Je suis un homme qui a été nommé. Et bien d'abord, je suis là pour vous dire. Hari amafaranga ngasha atangwa ibihumbi 500 kumpano Je suis là pour vous dire que Musanze rero sibyo twaje batubwira ko hari abaturage kabisa bari kuhuru ku buryo babasha guhaguruka bagacinya kadiho sibyo DJ nadushyirireho kari akaririmbo noneho mu binyereke n'umukandida wacu Mpayimana Philippe tugira gute tumwakire siko bimeze Kugira ngo ndakubwira tero niwe niwe niwe
Ugutera indi ntambwe igipunzi nyibone koko ko ari indi ntambwe sibyo
hari umuntu ushaka kugumya kwa muri chambrete arahari hari umuntu udashaka gutunga televiziyo tugumye rero twese tugire gute tutarinda intambwe ari abaskariye murabona ari abaskariye murabona Haimana Philippe rero arashaka buri munyamusanze wese buri munyarwanda wese kugira gute kugira ngo baterane indi ntambwe sibyo sko meze Haimana Philippe Haimana Philippe okay murakoze cyane okay step urakoze cyane uragira uti step step by step step by step imani ba umugisha ndabashimiye aho murakoze cyane rero abinyuma turi kumwe abinyuma turi kumwe munyereke ko turi kumwe okay ruguru turi kumwe turi kumwe Haimana Philippe Haimana Philippe murakoze cyane twese twumvise ko dushaka kugira gute kugira gute kuva aho turi tukisumburaho tukajya ahandi kandi heza sibyo gusubira inyuma ndakeka umuntu ushaka gusubira inyuma rihe umuntu wumva gusubira inyuma nibyo yagezeho byose niba yarubatse inza akaba yasubira inyuma akayisenya nazamura ukuboko ntawe uhari bivuze ngo mwese murashaka kugira gute mwese murashaka kugira gute mwese murashaka kugira gute gutera indi ntambwe ntabashimye rero hano hari urubyiruko abasaza abasaza ndabashuhuje murarusha morale uru rubyiruko ndi kubona Haimana Philippe Haimana Philippe murakoze cyane muri aka kanya rero nkuko mwabibonye hano iwacu i Musanze hano mu byangabo umukandida wigenga ku mwanya wa perezida wa repubulika Haimana Philippe ni mwebwe yahisemo ni mwebwe yagize gute ako muti yamashye ntago ari ibintu byiza okay ubwo rero nagira ngo dutega amatwi ariko ibyo nababwiye Haimana Philippe naza kuza kubagezaho imigabo n'imigambi ye ukumva akubwiye ikintu nawe icyo kintu akubwira ashaka kukigezaho tujye tugira gute tujye tuvuga ati indi ntambwe murakoze cyane Haimana Philippe Haimana Philippe ubwo rero ntago ari inama yabaye sibyo sibyo ntago ari inama yabaye kugira ngo baze bababwire muteze amatwi icyo muzajya mwumva mushimye mujye mugira gute mujye mugira gutyo sibyo hejuru cyane urakoze cyane ubwo rero tugiye gukurikirana gahunda zigiye kubera ahangaha ariko tugize gute dufite morale dufite morale zigiye kugira gute gahunda zigiye kubera ahangaha ndagira ngo mu gihe campaign manager agiye guhaguruka sibyo sibyo tumwakire n'amashyimeje sibyo campaign manager Kayisire karibu amashyimeje cyane ku mukandida Haimana Philippe Haimana Philippe Haimana Philippe indi ntambwe Haimana Philippe aho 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 murakoze cyane abaturage bo mu byangabo reka dusabe umuyobozi murenge ko wa gitifu murenge kare ukaza ukatwakira kandida perezida akarere kandida perezida ishimiye kwakira hano mu murenge wa Rusoko kuri gahunda yanyu uko twabibonye twishimiye kubakira rero igisigaye no kubaha umwanya kugira ngo gahunda zabazanye muzikore nk'uko muzitangiye murakoze cyane Haimana Philippe Haimana Philippe abashimeje cyane mugira cyiza rero abashyiriyemo akaririmbo kamwe k'iminota k'amasegonda mwe mumwakira na morale abagezeho imigabo n'imigambi
ariko muri kumubyinira Dije Shiramo Odorindi ntambwe ya demokarasi ni cyara mbere Kaza Kaza Ibitabo bitandatu byose mu icapio mu macapio mu Bufaransa
ariko harimo bitatu byanditswe mu Kinyarwanda. Reka mibabwira ibyo bitabo uko ari bitandatu. Icya mbere inzira y'umusaraba y'impunzi muri Congo mu mwaka w'igihumbi kimwe cya kabiri, ibisigo byerekeye urukundo, gukunda umubyeyi no gukunda igihugu cye. Igitabo cya gatatu, u Rwanda urebe imbere heza. Igitabo yanditse akubutse mu rugendo rwe yakoreye mu Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri, nyuma y'imyaka cumi n'umunani yari amaze mu Burundi. Igitabo cya kane, umushinga wa politiki yise Indi Ntambwe, ari nawo yashingiyeho kwiyamamaza. Igitabo cya gatanu, Rwanda amahoro iteka, aho asesengura uburyo ingengabitekerezo ya jenoside yatsibwaho. Igitabo cya gatandatu ni umushinga wo kurema leta. Indi Ntambwe avuga ko imyaka mirongo itanu n'ine hari umuganda cyangwa ivuriro yubatse Habimana akoze yishimiriza imbere imibanire myiza n'abaturage. Yakoze itangazamakuru kuva akirangiza amashuri yisumbuye, aza kugira uruhare gutanga izina ryiswe televiziyo y'u Rwanda ubwo yari mu mahugurwa mu Bubiligi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe. Ikiganiro cya mbere yateguye mu izina rya Kive cyerekanaga uburyo bwo guteka isombe ku batabizi. Yasabye umunyamakuru w'Imena Gitero mu Burasirazuba bwa Kongo kuri radiyo yitwaga Gatasha uburyo yasuye intambi z'impunzi z'abanyarwanda zose zari muri Kongo no muri Tanzania igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane kugeza umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatanu. Yakoze na Hashize y'Igoma ubukangurambaga bwo gutambuka ku bushake bw'impunzi. Hari kandi n'imiryango yifashishije ku giti cye ayishishikariza kwibuka. Ubwo impunzi zari ahitwa Itingitingi, Mpayimana yarahaye ubutabera mu isaranganywa ry'imfashanyo z'ibiribwa mu mpunzi, ahera ku murenge yari atuyemo wa Nyarugenge mu muhanda agera ku rwego rw'akarere no ku nkambi yose. Biri mu byamubabaje rero atangira kwandika igitabo avuga ku karengane abanyantege nke barimo guhura nako mu buhungiro, kimwe yise Abanyarwanda hagati y'amenyo n'ururimi. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu ubwo yari mu gihugu cya Kameruni, niho yamenye ko umubyeyi we se umubyara yaguye mu nkambi za Kisangani, ariko mama we bamubwira ko yatahutse mu Rwanda. Nyuma y'igikorwa cy'ingabo z'u Rwanda cyaje gucyura impunzi mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na karindwi, byamwongereye urukundo rw'igihugu cye. Mu bihumbi bibiri na gatanu ubwo yari amaze gusohora igitabo cya mbere mu Bufaransa, yashinze umuryango witwa Tuza uharanira ubwumvikane mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, muri make imigabo n'imigambi cyangwa ubuzima bwa Mpayimana Philippe. Nubwo tubabwiye mu ncamake ibindi mukeneye kumva mu buryo bwo kwiyamamaza arebasobanura mu rwose. Amashimwe cyane Mpayimana Philippe, ndamushimiye honore umwaza bugaye ntacyo ampimbiye nanavuga ko atabivuze byose, ariko kwivuga biragoye. Niyo mpamvu namuretse akamvuga, kuko ku ruhande nabateguriye noneho imigambi yoyo ndayivugira. Nateguriye igihugu cyacu ubuyobozi dutegereje butangira nyuma y'amatora mwabigizemo uruhare, mwitoreye uwo mushaka mushingiye ku byo yabatangarije akazabayobora ashingiriye ku byo yabemereye mu kwiyamamaza. Nimwashaka muzashingire kuri iyi migabo tuba tuvuga, ibyo twakoze, ibyo twabayeho mbere, mudutore n'abaturage muri demokarasi. Nizere ko twese tumaze kumva icyo ari cyo
demokrasi abaje hano mwese mukaba muzi neza ko muhicariye kugira ngo mwishyirireho umuyobozi bwa manda y'imyaka itanu iri imbere aba nejejwe no kuba ndumwe kuri batatu muzahitamo bashimire namwe mwishime mwarakoze abampaye imikono mwakoze kuza hano no kudutega amatwi amashyi yo kubashima no kwishima Kwirengera ko kurengera inyungu zabo
uhereye kuri icyo rero kongerera imbaraga n'ubushobozi birakenewe mu gihugu cyose ku buryo inama z'ababyeyi ku bigo byose byigenga ababyeyi babwira ikigo cy'ubuyobozi ntabwo bigenga kugengwa na leta ntabwo ari ikigo cya leta ariko kigengwa n'amategeko arengera umuturage n'ubwo abaturage bagomba kugira inama z'ababyeyi bagatumira abantu bigenga batikorera ibyo bishatse ni nako n'ibibazo bigenda bivuka mu baturage hari ababyicarana ndabizi n'ikiza kuba ijambo hari uri kuba rufite urujya n'ubutaka bwanjye urwego rw'ibanze rwarabutwaye ibintu ndababwira nti mwitoze kubaza ikibazo cyanyu bitaragera kure ntimugire ipfunwe igihe muri mu kibazo mwiyumvemo ubushobozi ko inzego zibereyeho kubikemura nicyo murumva ko ni ingingo ikomeye muri za ntego eshatu nagira ngo mwumve ibindi rero ni imigambi igeze kuri 50 nacyo turiye abanyarwanda bose ndabicamo mu ncamake nubwo hano nari nateguye gusa kuvuga gusa ku mibereho y'abaturage nimagira nimutinde ariko ngiye kuvuga nihuta izo ngingo ingingo ya mbere ni uko nifuza ko imiyoborere n'inzego z'ubuyobozi ziriho nyuma y'imyaka 30 zivugururwa iziremereye zikoroshywa iz'inyongera zikavanwaho izijya menshi zikajya make zimwe zikajya mu mishinga ikajya mu nzego ariko byatekerejwe hejuru ni igihe rero nifuza kugira mu bushakashatsi bwimbitse mu mishinga kandi koko tukagera ku micungire y'ingengo y'imari itandukanye n'aho tugeze bizatuma hari imwe n'imwe mu myenda dufite y'imyenda uturenze watunanira ubuhinzi n'ubworozi muri iyo ngingo ariko kurinda ubutaka bihingwa ni kugira ngo abantu bubake amazu meza akomeye agerekeranye aho kwihutira gutanga ibyangombwa bihita bifata ubutaka buri gihe ugasanga duhaye abanyarwanda imyaka 5 bakwiga umuco wo kwishyira hamwe bakajya bubaka inzu nini zigeretse ahantu hamwe aho kwihutira buri gihe gufata ubutaka ni ingamba yo kugira ngo bige umuco wo gufatanya abavandimwe bashobora gufatanya bakubaka inzu zigeretse mu gihe dukomeje kubireka gutya igihugu cyakuzura amazu bwa bwatsi bwacu bugashira kongera umusaruro w'ibiribwa kongera ibiribwa ku isahane tukazabirebera ku mirire y'abanyeshuri mu bigo byabo guteza imbere inganda ntoya tukazabireba igihe urwagwa cyangwa se ibyo mureza hano mu byangabo mugabo mwabyitunganyirije hano inganda z'abaturage ku buryo niba mweza amashuri cyangwa se inyanya mukikorera ubwanyu hano za sositomate noneho mukabyohereza i Kigali gushyigikira rero inganda z'abaturage ziciriritse biri mu byo nifuza bizatuma inganda nini ni mu byongera rero imbaraga z'umuturage nko mu bice bafite urwagwa rwinshi bakaba bashobora kubipfundikira rukaza rugahatana na Bralirwa rugahatana n'izindi nganda z'i Kigali gutsura uburobyi mu biyaga hano nta biyaga bihari ariko umunyabyanga bashobora no kujya mu nyanja itukura cyangwa mu nyanja y'abahinde agakodesha ubwato akakurengera ubushobozi bw'ababyeyi mu bibazo ibyo basabwa n'abayobozi n'ibigo akaba kurinda abana igihe bafite imitwaro bava ku ishuri ntibabakorere amakayi menshi umwana akajyana ikayi ijyanye na homuwake afite mu rugo kuko burya iyo bababwira ngo mujyane amakayi yanyu buri munsi bibavuna urutugu nuko ikigo kiba kitarateganije aho babika ibikoresho by'abana ikigo kidafite aho babika ibikoresho by'abana nuko kitanakwiriye n'uburenganzira bwo kubaho niko no mu mashuri yisumbuye tubona abana bajyana za matora ku ishuri aho kugira ngo abagenzi mu nzira
nzira bagende bakigana na za matora nuko rero ingingo ya nyuma izaba ari yuko rya jambo ry'ababyeyi ri mu bigo by'amashuri bigira uburemere rero ngiye mu bidukikije kurobanura imyanda ndabizi ko hano mu makoro ugiye kujugunyamo amacupa ubu twari kuba bitabaye nabi cyane ni byiza rero ko ingamba zo kurobanura imyanda zikwira ukaba umuco kuko ni nazo tuzashingiraho gushinga inganda zisubira zibyisubira ingamba zo za nyuma yo kurobanura akaba inganda za plastike inganda ibintu nk'ibyo urumva mubyumva abenshi ndabona bakeye ushobora no kubindusha kubisobanura mu mari bisaba yuko habaho guhanga umurimo myinshi no kwiha uburenganzira bwo gukora kugira ngo isoreshwe ugahera ku murimo w'ubukomisiyoneri abakomisiyoneri ni umurimo wica ubucuruzi ugomba guhabwa gahunda kugira ngo udushya cyane cyane mu bukerarugendo bwo mu cyaro duhanga udushya cyane cyane mfite igitekerezo cy'uko urete zaire ni ari umwihariko w'u rwanda bishobora gukurura abanyafurika yose kuza kukireba kuba wafata umusozi umwe mu misozi ya crete zaire agashyiraho nka yacu kuyatwara muri brazil muri brezil sao paulo abantu bavuga bati dore hahandi imana yahagaze ikavuga iti amazi amwe ajya ibumoso andi ajya iburyo hariho uruzi rwa congo navuga ko sebeya ni imwe mu nzuzi za congo gukarara ikaba imwe mu ndetse n'isoko nyayo y'uruzi rwa nili ikindi ni uko dushobora no gufata ibyo dufite tukabyongeraho indi ntambwe bakwemeye iki gitekerezo tukanyongeraho izindi etaje bikagera nko kuri metero 300 u rwanda rukavuga mu bafite inyubako za kare ndende zibasha kuko nta nyubako irenga 300 urumva ko nabyo biri mu bishobora gukura bagira kugenda hari rero ikindi dushobora gukora ni ugukomeza gukurura abanyamahanga kugira ngo bashinge inganda mu rwanda hakaba ariko nanone no kugabanya inyungu z'amabanki abakurikiye amakuru mwabyumvise ko ejo twabipinzeho bagira ngo bongere bisobanure kugabanya inyungu z'amabanki zikajya munsi y'icumi ku ijana kugabanya inyungu z'amabanki zikajya munsi y'icumi ku ijana inyungu ya mbere ni uko byoroheye zigatanga ubwishingizi bwa za asuranse banki zirabyemerewe niyo mpamvu zigomba kugabanya inyungu umukiriya umuturage murabyumva rero ko ibyo biri mu bizongera bwa bushobozi bw'umuturage nabakwiye abafite imishinga bake bagahomba ruswa nako cyamunara zikagabanywa nivuye rero kuri iyo mishinga y'ubukungu duhita tugera ku ngingo y'ubukungu bw'umuturage ubukungu bw'umuturage bwa mbere ni ubutaka ubutaka nabwo murabutunze ariko iyo ndebye ku cyangombwa cyanjye nkabona kirakodeshwa hari abaturage benshi bavuze bati kuki bansoresha kandi barangiza umukode niba kigira icyangombwa umutungo w'umuturage azakomeza asore ndetse kurushaho bityo umuntu azajya ahererekanya n'urubyaro rwe atibaza ibibazo mbese nyuma yanjye bizagenda ku ngingo rero y'ububanyi n'amahanga naho hari ingamba zisaba amavuga ni abanyarwanda bo mu mahanga ntibagomba guhora ari ibitinga bagomba gushyirwaho urwego n'imiyoborere ya ambasade ituma baganira ku burere mboneragihugu bakaba abanyarwanda nk'abandi bagakora politiki batagamije gusenya ari nayo mpamvu ningera ku ngingo y'ubutegetsi bw'igihugu n'itegeko rikwiye guhinduka mbemerera njyewe ko bashobora kugira nibura imyanya ibiri mu badepite bitwa ko bahagarariye abanyarwanda bo mu mahanga bagakora politiki bafite icyo bagana impamvu bakora politiki isenya ni uko bakora politiki idafite aho igana idafite umusaruro baba bibaza ati buriya butegetsi nzabugeramo gute ko nibereye mu mahanga niba rero ari mu mahanga akaba azi neza ko n'umwe mu bo tuzashakamo abayobozi b'u rwanda n'umwe mu bo tuzaha imyanya ibiri mu badepite ubuheza nguni buzagabanuka
n'imitorero ry'igihugu bizabigiramo uruhare ariko imikorere y'ambasade ivuguruye niyo izabikora. Indi ngingo mu bubanyi n'amahanga n'uko u Rwanda rushobora kuba inkingi y'ubumwe nyafurika, hakaba kandi nshyigikiye ko u Rwanda rukomeza gushakira umuti za kugira uruhare kuko ibihugu bifite ibibazo by'impunzi wabo u Rwanda rutanga ibisubizo. Kuko abazungu bafashije Afurika bagomba gutangira kumenya ko natwe dushobora kubafasha. Icyo kintu ni byiza ko cyumvikana byaratangiye kandi Abanyafurika n'abanyamahanga benshi bazageraho babyumve, tukaba tubikesha umuco tumaze kugeraho, ubudasa tumaze kugeraho, ubudaheranwa tumaze kugeraho kubera aho tuvuye kandi tuzi n'aho tugana. U Rwanda rukaba kandi rushobora no kuzategura nk'uko rutegura Rwanda Day rugategura African Day. African Day Abanyafurika basanzwe bazi muri Rwanda Day n'ubundi bakumva bameze nk'abihugiri. Ni ingingo z'ibikorwa remezo ariko mbere yo kuzigeraho reka mbanze mvuge ingingo y'umurimo. Ingingo y'umurimo ndetse bijyana n'iyo nari nabateguriye n'ingingo y'ubutabera. Ubutabera turi muri Burera mu kanya batubajije ikibazo. Mu gisubizo mbahaye niyemeje ko ingingo ikurikira izayishyigikira. Iyo bafashe umuntu bakamufunga by'agateganyo hari iminsi itegeko riteganya, ariko iyo minsi yirenze umuntu bakamufungura yaba umwere yahamwa n'icyaha ariko iminsi yararenze nta ndishyi ibaho. Ni ngombwa ko hateganywa ko igihe iryo tegeko rikaba yatanga indishyi y'umuntu bafunze bakarenza iminsi yemewe iteganywa n'itegeko. Ikindi ni uko iminsi 30 ishobora kuba ari myinshi yagabanywa, ariko niba itaranagabanywa ntiyubahwa yubahirizwe. Ubwo rero iki nakiyemeje, leta nisabwa gutanga indishyi igihe cyose iryo tegeko ryishwe, bizatuma n'ababishinzwe batazongera kubyica. Ikindi rero nari harateganije ububanyi mu butabera ni uko igihugu cyacu gishobora kitazarekeraho gusa kirebera uburyo ibihugu by'amahanga byatobye amateka yacu. Ni ngombwa ko dutegura ikirego aho kizaganisha ariko ntabwo twarekeraho kugeza aho igihugu cyacu cyageze. Ibihugu byabigizemo uruhare mu Bubiligi, Ubudage n'Ubufaransa bikabibazwa imbere y'ubutabera mpuzamahanga. Noneho mu murimo n'imibereho y'abaturage, nsaba ko umurimo wose ushingira ku isaha. Isaha yo gutangira no kurangiza akazi ikubahirizwa, umukoresha uyirengeje agahemba umukozi amasaha arenze. Kubaha umukozi niko kubaha umuturage. Abakoresha nibabona amasaha bakeneye ari menshi bazaha akazi abakozi benshi, aho kugira ngo umukozi umwe akore akazi k'abantu babiri. Ni nako kandi igihe cyo guhemba buri mukozi ari itariki ya nyuma y'ukwezi. Niba abakoresha basabwa imisoro bagomba kumenya ko igihe cyo gutanga umusoro ni itariki runaka. Iyo tariki iyo yigeze bagomba gutanga imisoro, ni nako bagomba guhemba abakozi. Umukoresha wumva ko ahembwa ku itariki ebyiri eshatu, umukozi uhembwa ku itariki ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu icumi cumi n'eshanu yicara azi ko bamukandamiza, yicara azi ko bica amategeko muri leta Mpayimana ashobora kuba afitemo ubushobozi. Itariki yo guhemba ni itariki ya nyuma y'ukwezi. N'abakoresha abakozi bo mu rugo n'abakoresha abakozi baciriritse bose agomba kubaho igihe kugira ngo umukoresha akomeze akoreshe amafaranga yagombaga guhemba umukozi yishakira inyungu, nahembe umukozi nawe agende yite ku buzima bwe batangire ukundi kwezi. Niba nta bushobozi bwo guhemba abakozi nafu umuntu uciriritse ntabaho. Bya bindi ngo hari abantu bafite ijambo rivugwa rikijyana bizavaho, abaturage bose bajye bavuga ibibazo byabo byumvikane ku rwego rumwe duhereye ku bakozi n'abakoresha. Naho rero ikijyanye no gutsura imenyereza murimo nabyo ndabishyigikiye. Abantu bashaka akazi bwa mbere
bituma kuri CV yawe uvuga kuti nakoza imenyereza murimo yemerewe gukora niyo mpamvu n'umukoresha wese kutanga umwanya ngo umuntu yimenyereze umurimo agomba koroherezwa mu misoro asabwa biri mu bizacura umurimo ubutegetsi bw'igihugu mbere y'uko ngera kuri ya ngingo nabateguriye nsaba ko hazaba ivugurura ry'abadepite batoranywa nk'uko twiyamamaza twigenga mu giti cyanjye mu mazina yanjye n'abadepite bakiyamamaza mu mazina yabo mu turere twabo mukabatuma muvuga muti ni intumwa zacu naraye mbyumvise rwose no kuri televiziyo abaturage benshi barabishaka kandi nanjye ntabwo ari igitekerezo natoye hasi iyo abaturage abayobozi nibaduhagarariye mu mazina yabo bajye baza batugezeho raporo z'ukuntu twabatumye kutuvugana maze abadepite banashatse baba batorwa ku turere babiri kuri buri karere ariko yubahiriza jenda rikaba nibura mu kwiyamamaza abakandida buri gihe bakajya baba ari umugabo n'umugore bivuze ko njyewe ya ngingo ya 30% navuga ko igihe cyayo cyarenze tukagana kuri 50% nanagaruka rero uburinganire kuko nibwo nabateguriye birajyanye n'ibyo nari ngezeho mu ngingo y'uburinganire n'umuryango ndetse n'ubuzima nsanga ko ibyo byahurizwa muri minisiteri imwe icya mbere ni uko kwigisha kubyara abana batarenze batatu byakongera bikagarukwaho noneho abagore kandi bakamenya ko ari bo shingiro ry'umubare w'umuryango kuko batatu bivuze batatu zikorerwa ku bana b'abakobwa tukongera imbaraga kuba mama bakecuru muri hano yemamye ko ari mwe bireba iyo umaze kubyara abana babiri uba watangiye kuba umukecuru kugira ngo ubyare uwa gatatu mpayimana nzasaba ni mujye muri ruriya rugo mumubuze mubwire mukirekeraho ariko umwana w'umukobwa wa mbere njyewe nta ngamba nzamuteganyiriza uburyo bwose umwana w'umukobwa abyaramo tugomba kumufata nk'umubyeyi bizanatuma turengera abangavu ntibabirukane mu kazi ntibabirukane mu mashuri ntibabagire ibikibwa mu miryango umuryango ukurikirana umwana w'umukobwa mu muko yabyaye ukaba ari wo hubwo kumana kubera yuko wa muryango akenshi ubikora niwo usanzwe niho hubwo wongera n'abandi bana benshi wo wibyara uwa mbere ukabona baramukurikiranya ababyaye rero hejuru ya gatatu na kane nibo politiki zanjye zashingiraho tubabwira muti rekeraho hadwe ariko se natwese umubyeyi umugore yarengerwa nuko mu gihe cy'amakimbirane n'umugabo bashakanye igihe afite abana bato byose itegeko rikora ku buryo nta mugabo ubwira umugore ngo mubwira umugore ufite abana bato nubwo waba ari mu gihe cy'amakimbirane umugabo akaba ari umubisa ubundi ubutabera bukazabikemura ariko amahoro yaje muri ubwo buryo iyi ngingo rero mu buzima no mu mibereho y'abaturage ni uko itangazamibare ry'abana b'abangavu baba bahohotewe icyo dukeneye ni imibare y'ababa babikoze abagabo babonye abana niyo mibare dukeneye abo bana b'abakobwa icyo dukeneye ni uguhita tubafasha mu muryango nk'aho nta cyabaye ariko tugakurikirana abagabo baba babikoze tukajya tumenya imibare yabo aho kumenya imitwaro mu myubakire rero nibyo navuga ko ngiye kurangiriza ikijyanye n'imyubakire n'ibikorwa remezo imyubakire ni uko duhereye ku mihanda turasaba ko aho imihanda yose ihurira hasubirwamo mu gihugu muri byanga ubona buri gihe muhora mucacana mu muhanda hatarateganyijwe uburyo igice cyo hepfo n'icya ruguru gishobora guhura kidahagaritse imodoka kidateje impanuka ibyo bigomba kubazwa abantu bubaka imihanda na leta ibaha iyo mishinga ntibasabe guteganya hari abantu bazajya
bagomba guca hasi aho abantu bose bambukiranye umuhanda nta kintu kigeze gitegamo ni nako n'amateme inyubakire yayo yayo agomba gukomezwa kuko amateme yose tubona aho ari mu nzuzi akenshi asenyuka mu gihe gito murakoze nkaba mbashimiye cyane ibi ingingo 50 sinzi niba nazivuze zose ariko namwe abaturage mwifitiye ibyo mwanyongereraho mwifitiye ibyo mwasaba nanjye mfite ibyo nakwemera mu byo nzashobora guharanira maze ijambo mureke ndibasubize ibiba n'ibibazo ndabisubiza uko mbyumva mubifate ko ibyo mbemerera nzabiharanira murakoze Je suis un peu plus de temps. Kijanye n'ubwishingizi batubwiye abakandida hari ikibazo tujya duhura nacyo muri asiramu iyo umuntu yakoze impanuka hari amafaranga ngasha atangwa 500,000 ku mpanuka kandi buriya asiransi ibigomba gukurikirana impanuka kuko waratanze amafaranga y'ubwishingizi bazadufasha bageze mu nteko bakatubaza 500,000 icyo bimara asiransi hari buriya hari agaciro ibigifite ikindi bakazatubariza iby'umuhanda Kinigi Kabuhanga ukunda gukoreshwa n'abakerarugendo kenshi gashoboka kuko ntabwo ukoze nawe ufiteho ikibazo kugenda ni ibintu bitoroshye n'ibinyabiziga nabyo ni ukugenda biri guhatiriza murakoze mwibuke ko atari ntago azajya mu nteko nimugira icyizere azaba perezida wa repubulika Habimana Philippe bivuze ngo azabibakorera diregite ibyo mumubwiye sibyo umudamu umwe nari mbonye cyangwa se umugabo naho uwo mugabo murakoze kumpa ijambo babyeyi bazi yitwa Ntamahoro Innocent alias Gashoboka umuryango ofisi simbi ikibazo ntabwo ari ikibazo ahubwo ni ukongera imbaraga mu mutekano umutekano muri ibyanga murabona ko tumaze kuba umujyi hano ni umujyi wose ni umujyi ikintu twagusaba umuyobozi watwongerera imbaraga mu mutekano bafatanya n'abandi barihari bigakomeza bikazamuka ibyo nabwo twabishimira ba mubyeyi kuna abaturage babaza kuko kubaza bitera kumenya kandi kumenya bitera gukora neza kandi niho icyo kigaragaza nyine bwa bushobozi twababwiraga ko ugomba kongererwa ahantu hose abaturage tugenda batatubajije natwe tugenda tubibazaho ariko hano utukura inzira ku murima urasobanutse mwiha amashyi ikibazo cya mbere aba nabwira uriya mugabo wavuze ati hazabe gare abaturage bakomye amashyi bivuze yuko barabishaka barabishyigikiye nanjye ndabishyigikiye izaba ari indi ntambwe mu mujyi wa Byanga dore rero ikirugero nzabongereraho ni uko iyo gare niba yubaka ibumoso cyangwa iburyo uzabe hafi mumfashe ntihazagira imodoka izahururururu ngo ihite ikata ijya muri gare uyu muhanda ujya Rubavu ugomba gukomeza ukagenda
imodoka ikabakayikatisha igacha munsi ikajya muri gare cyangwa sigacha hejuru ikajya muri gare ibyo bizagende gutyo uko uko imodoka zigenda ziyongera ni kimwe n'abantu twavuze ntakuza ngo bahite bavuga ngo batimbu hano zebra crossing zebra crossing ihagarika imodoka burya rero dushaka iterambere ry'abantu ry'abaciriritse ry'abaturage n'iry'abakomeye naryo tujye turitekereza uwo muntu wifite imodoka nawe afite amasaha afite gahunda agiyemo yego arahagarara umunyamaguru agahita iyo niyo ntambwe tugezeho ariko intambwe nshaka ko dutera nuko umunyamaguru ahite umunyamodoka nawe ntahagarare ukisha umunyamaguru hejuru cyangwa gucukura gato agatema agaca munsi ntabwo ari ibintu bikomeye rwose muri byangabo akaba nk'amateme nk'atatu hatazagira undi muturage ugongana n'imodoka muri uyu muhanda wanyu mwiza baba baradukoreye bakabura gusa ako kanya ikibazo cya kabiri cya gatatu ushaka ko umutekano wiyongera rwose ibyo nabishyigikiye n'abashinzwe umutekano barahari nk'uko bawundindiye nifuza ko buri munyarwanda wese awurindirwa nk'uko nanjye nawurindiwe kuva i Kigali kugeza ubu ndaryama ngasinzira ntabwo ibyo ari byiza nifuza kwiharira mu mujyi wa Byangabo rero babyumvise na televiziyo y'u Rwanda iri hano niba inzego ari nke badaso ari bake bazabongere niba inzego za polisi abapolisi ari bakeya bazabyongere bazanahere wa mugani kandi nibaza kuza ibyo bikorwa remezo bicunga umutekano n'abapolisi baba bakeya urumva ko ibyo birumvikana umuhanda mwavuze dore zimwe mu amwe mu mahame atuma ibibazo tuvuga tuti iki kibazo koko gikwiye kujya imbere niba muri buryo bwo kongera ubukungu Mpayimana ashyigikiye ko ubukerarugendo bushyirwamo imbaraga niko cya kibazo wagitanze neza uvuga uti umuhanda by'akabuhanga ugendwamo n'abakerarugendo benshi Mpayimana nahita mvuga nti imihanda yose iganisha ku gikorwa cy'ubukerarugendo iba ariyo ikorwa mbere y'iyindi urumva rero yuko icyo gisubizo kiroroshye kugisubiza kugeza ubu ababishinzwe barumva niba batumva abazabishingwa muri leta nshya izatangira ejo bundi nyuma y'amatora babishyire ku rupapuro kizabe mu bya mbere urakoze bizere ko ibisubizo byuzuye birahagije yongereho iki Assurance, ikibazo cya assurance turi muri ya leta aho umuturage atagomba kuzira yuko ari umuturage ngo ufite ubushobozi bwinshi cyane amushake mw'inyungu umunsi ku munsi ni ukuvuga ko umuntu washyizeho ikigo cya assurance yashyizeho amabwiriza n'ibiciro bigenga ubwishingizi umunyamoto cyangwa umunyamodoka cyangwa se inda silansi y'ubwoko ubwo aribwo bwose umuntu ayifata ashyize umukono ku masezerano agenga ubwo bwishingizi ayo masezerano niyo agenga uburyo azishyura avuze rero ko ngo hari ibindi bihumbi 500 babasaba niba ari iby'iruhande mutabisabwa n'icyo kigo cy'ubwishingizi abo babibasaba barayabari niba mugisabwa n'ubwo bwishingizi nimurebe niba biri mu masezerano mugirana niyo mpamvu harasabwa aho buri muturage amenya amategeko amugenga amenya ibyo akora akamenya ikintu cyose ashyizeho umukono twagize ibibazo byinshi kugira ngo mudusinyire ariko muri Musanze ntabwo byangoye ndabashima cyane ariko kugira ngo umuntu wese asinye aba agomba kumenya icyo asinyiye niba rero usinya amasezerano y'ubwishingizi reba neza niba ibyo 500 birimo
niba bitariho bikaba biri ruhande ikibazo cyawe ukwiye gukomeza ukakibaza washaka ukambaza nimero cyangwa se ukambaza nimero y'umuvunyi ukazababwira uti hari amafaranga baduca atari mu bwishingizi baduha sibyo ntibisobanutse urakoze abandi bafite icyo bakwiye kiri nabazaga nabazaga ne aruko nyine amatora aba uyiyamamaza w'Impayimana we akaba yatorwa akaba perezida tubasaba kubanza kubaza igihugu cyagize amateka amateka abantu bishyira bagenzi babo bene noneho kugira umuperezida mwiza aza guhuza abantu wishe n'uwiciwe barahuza ariko noneho arareba umuturage muzamuri imbere aduha inka tumererwa neza ariko wenda hari byaba hari akantu wenda akatakoze wakosora nakayije si inkasi ni ukubaza ngo mbese wowe wakosora iki icuba atakoze murakoze yeee cyane nitwa Mushakamana Jean Paul mugiye hano kare ko umukandida wabohoye u Rwanda dufite abantu benshi bari bafite aho badatuye dufite n'amaka twese turimo abandi benshi ahantu henshi hageze amashanyarazi ahandi hari imihanda byose uriya mukandida twahageze ubundi ibyo bikoze umuhanda wari urimo ibinogo niwo wawukoresheje kandi nubwo nakuri umwana n'ababibona ese wa mukandida we ndabyemeye kuzatubera perezida wa repubulika uduteganyiriza iki kirenze ibindi twabonye murakoze kumva ari kimwe bose abakomye amashyi nanjye nabashima kuko hari ikintu cyonyine mba ngomba gusobanurira abaturage icya mbere ni uko ntabwo niyamamarije gukosora ibikosamye ahubwo ibyo bigomba gukosorwa nibyo nashingiyeho nyine ntegura imigambi noneho niyamamariza guteza igihugu cyacu indi ntambwe nziza bivuga ko intambwe iriho nyishyigikiye ndayizi ndayikunda nanjye ndayishima banyarwanda twese turi abanyarwanda mujye munibuka yuko uretse natwe abanyarwanda no mu mahanga mu bihugu by'amahanga bemera abanyarwanda babinyujije umuyobozi w'u Rwanda ufite ibyo yagezweho ibyo yagezeho n'abazungu siko bajya baza bakamwiyamaza bati dufite ibibazo dufashe akabikemukiraho tuvuga ngo turahatana nabyo ngo turamushakamo ibyo dukosora ngo turamushakamo iki ikintu cyonyine gituma niyamamaza ni uko hari igihe abanyarwanda tuzagira ubushake bwo gutora undi muyobozi wabateza indi ntambwe bishingiye ku bindi bifuza gukora bashobora gukora mu bundi buryo kandi nabyo bikaba byiza nk'ibya mbere cyangwa bikanabirusha icyo ni cyo gituma mpora mvuga ni byiza ko abanyarwanda tubigeraho bibaye gusa gutora mu rwego rwo gushima ibyagezweho nanjye natora uwo mugabo muvuzi ariko si cyo gihembo cyonyine tumufitiye niba ari cyo cyonyine kugeza ubu nta kibazo hari n'ibindi dushobora kumuhemba birenze ndetse ibyo ngibyo birega no kumwakira nacyo ni ukumuhemba ugakora neza kandi ukanarushaho
biri mu byo niyamamariza ngo kuvuga rero ko hari iby'abanyarwanda batazatora umukandida bashima ibyagezweho bashima ko yabahaye igirima bashima ko yabahaye umuhanda bakazamutora bashingiye yuko abemereye umuhanda runaka ko abemereye inka runaka ubu nanjye babwiye ko nzabaha nk'inka 500 hano muri Byangabo mwakwibagirwa se ko uwazibahaye nawe agomba gutorwa nimwe muhitamo mutore mushima wabahaye ejo nimushaka muzatore n'ubemereye icyo azabaha ejo sinzi niba nashubije neza urakoze ndumva ibibazo byose ugire ibihe byiza cyane nzije n'abashyiriyemo akaririmbo gato Mwemana Fipe niba twanyuzwe ndagira ngo twese tumwereke ko twanyuzwe siko bimeze twumvise ko twese dushaka kugira gute gutera iki ibyagezweho tugize gute turabishima ariko turashaka kugira gute kuzamuka twese hejuru Mwemana Fipe urakoze cyane reka dushimire ubuyobozi batwakiriye ubwinshi bw'abaturage bwaba bake baba benshi ntabwo bintera ubwoba ikijyanye n'umushobozi nacyo ntabwo navuga ngo hari impungenge ikinteye kuko nakoze ku buryo nzagera mu turere twose kandi nzatugeraho gahunda zikomeje kugenda neza kuko uko byateganijwe birimo kugenda uko nabiteganije hari uburangirazuba twarangije turere dutandatu twatangiye uyu munsi intara y'amajyaruguru kandi byatangiye neza murabibona sinabona uko nshimira abanyabyangabo mu izina ry'akarere kose ka Musanze hanyuma turakomeza ejo n'ejo bundi mu tundi turere tugenda tunasatira n'amajyepfo aba nkomeje kugaragara nk'umuntu uko biri kose ufite ibyishimo mvana mu baturage bigaragaza kandi ko banateze amatwi ibyo tuba tubabwira ariyo mpamvu amatora dutegura azagenda neza kuko icya mbere nifuza ni uko amatora batora twababwiye icyo dushobora kubabwira twivuyeyo nabo bagatora uko bashaka niko mugitangira intara y'amajyaruguru murangije burasirazuba imagirire ni ubwitabire bw'abazafunganyije ubwitabire nk'uko nabivuze ni ingingo ntajya nkunda gutindaho kuko ntabwo mfite abantu bashinzwe kubara abaturage ubwitabire mu baturage b'u Rwanda bwuzuzwa n'imikorere y'abanyamakuru n'itangazamakuru ahubwo mumbaze ubwitabire bw'abatangazamakuru abanyamakuru hano byanga buri munsi mwabaye benshi ni byiza ndabishimye cyane ari nayo mpamvu mu ngingo z'itangazamakuru usanga mukwiriye ubufasha n'inkunga zihagije kuko nimwe baturage nimwe muhagarariye abaturage abanyamakuru rero babaye bake cyane mu ntara y'iburasirazuba dusanga abaturage ariko hano mu burengera mu majyaruguru abaturage batangiye kuba benshi n'abanyamakuru batangiye kuba benshi numva ko ndabishimye passer un message spécialement sur le char et la famille et ils ont applaudi suffisamment le fait que le temps de conflit peut être la mesure de comment la femme est protégée au Rwanda et surtout la famille et l'enfant, l'enfant et la mère comme base de la famille. Et la justice peut passer mais après avoir protégé la mère et l'enfant mineur dans le foyer. C'est ça que je demande au mari d'obtempérer à chaque cas de conflit. Ne jamais dire à une femme et à une mère quitte chez moi. Voilà. Et puis un autre message a été surtout si la demande de la population que la personne qui est poursuivie dans la détention provisoire, et il y a une période, donc un temps précis qu'il doit être détenu provisoirement. Il faut que ça soit respecté. Sinon, l'État doit payer les jours supplémentaires. Si l'État ne paye pas, la loi ne sera pas respectée. Vous pouvez expliquer un peu la réduction des intérêts bancaires, c'est au profit du client. Mais le client, c'est qui? C'est le paysan, c'est le citoyen. C'est donc la réduction, c'est la charge du crédit
qui pèse sur le client, ça a des conséquences. Ça a la multiplication des enchères, les faillites des entreprises, l'incapacité de rembourser le crédit. Mais surtout le point qu'on n'a pas encore abordé, c'est que la réduction des intérêts bancaires, c'est pour encourager les banques à investir dans leurs propres projets, pas investir dans le client. Voilà, parce que le fonds, ça vient du client. Le fonds ne doit pas revenir au client avec des intérêts trop lourds. C'est ça, et si les banques rwandaises peuvent maintenant investir comme le client investit quand il emprunte. C'est ça. Et donc vraiment, la création d'emplois, la création à ceux qui ont le pouvoir, c'est-à-dire les banques, mais pas pousser le client à investir alors qu'après, on va encore une fois peser sur son dos les intérêts lourds. Je vous en prie.